banyarwanda banyarwanda kazi muri mu Rwanda banyarwanda banyarwanda kazi muri bihugu by'amahanga ku migabane y'isi yose uko ari ine ni ukuvuga Uburaya Amerika y'Epfo n'iya Ruguru Aziya na Australia namwe mu banyarwanda mufite hagati y'imyaka 24 na 36 n'itandatu cyane cyane ushaka kuvuga urubyiruko mu by'ukuri ni mu Rwanda rwa none kandi ni mu Rwanda rw'ejo igihugu ni cyanyu mufite imbaraga n'ibitekerezo bishya mukaba rero mufite inshingano ikomeye cyane yo guha u Rwanda isura rugomba kugira isura nziza isura yo kubanisha abanyarwanda iyo nitwa Twagiramungu Faustine nkaba mwese mbashuje mbifuriza amahoro ari nkaba mikora mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'abarwanashyaka turi kumwe mu cyo twise RDI Rwanda rwiza ni ukuvuga Rwandan Dream Initiative tubifurije amahoro tubifurije gutera imbere mu byo mukora byose kandi tubifurije no gutangira umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2019 mukawutangira mufite umutima ukeye no kwizera ko ibyiza mwifuza Imana izabibaha n'ibyo mwifuriza abanyu byose kandi mukizera ko muzabigeraho umwaka ushize ibihumbi 2018 ibyabaye mu Rwanda ntabwo bitandukanye n'ibindi byabaye mbere y'uwo mwaka ariko tukaba twizeye noneho ko uyu mwaka w'ibihumbi 2019 no ku w'ibihumbi 2019 ibintu bishobora kuzahinduka bizahindurwa n'abari ku butegetsi kuko n'ubundi nibo bashyize ibihato mu nzira nibo bashyizeho za bariyeri abantu nta demokarasi bagira abantu nta burenganzira bw'ikiremwamuntu bafite abantu ntabwo bafite ukwishyira ukizana mu gihugu ubutegetsi buriho busigaye busa n'aho ari ubutegetsi bwa cyami niba butanarutwa n'ubutegetsi bwa cyami busigaye bunyuze nk'ubutegetsi bwa gikoloni kuko gikolonije niba batangiye kujya bakubita abantu ibiboko no kubakubita inshyi munsi y'amatwi aho bitaga mu mabinga no kubahingisha iyo bitaga imirima ya leta ibyo byose byaragarutse nta muntu ugiye mu mujyi yumva ko atahurira n'abamubwira ko ari ikigoryi ari igihutu ari ikiterahamwe n'ibindi byo ibi bintu rero biragahita cyane ku bantu batuye mu gihugu kimwe bamwe basigaye bakijyamo bahinga imishyitsi abandi bakagomba gusaba impusa zidasanzwe cyangwa se bakajya kurambarara muri ambasade bashaka kwerekana nk'uko ari abana beza ibi byose rero ni ibintu byerekana ko u Rwanda twategereje u Rwanda twashakaga u Rwanda twashakaga gufatanya n'inkotanyi ntabwo rwabayeho habayeho kwiharira abantu barikirira abandi barabica abo batabaranye bose abenshi nka 75% bari mu nzego zo hejuru uri ku butegetsi n'ubuzi uruhu yabakaniye urubakwiye abenshi n'abo yishe yicamo n'inshuti ze none rero ubu ngubu ibintu twashakaga ntibyerekeye demokarasi demokarasi ntayubahwa umuntu ayiteze no kuzaboneka kuko iyo umuntu akubwira ko azategeka kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 2034 numva mu by'ukuri ko ari umwami ko azasimburwa n'umuntu ashaka azashyiraho icyo gihe cyangwa se agakomeza wenda kugeza igihe apfiriye ibyo bikunze kubaho mu badikitateri byabayeho muri Zimbabwe habayeho abagabo kugira ngo umusaza w'imyaka 94 ave ku butegetsi tekereza rero ufite imyaka 62 akazongeraho noneho indi 32 agitegeka akaba ariyo mpamvu rero tugomba guhaguruka twarwaniye demokarasi abasokuru bacu barayirwaniye ba data barayirwaniye iyo demokarasi niba itabonetse ubu ntabwo nzi igihe izabonekera
ibindi rero byerekeranye no kuvuga ko dushaka uburenganzira mu gihugu cyacu, ubu burenganzira nabwo ntiburiho. Abantu ntabwo bakora icyo bashatse, ntabwo mbese umuntu yavuga ko yidagadura uyu mbese ari mu gihugu mu by'ukuri yashakaga kubamo. Ubwo burenganzira rero nabwo kimwe n'uburyo burenganzira bwo bitanga ubwikire n'umuntu, amategeko amwe ntakurikizwa kugira ngo umuntu abe yavuga ati yewe ikiri ni igihugu cyanjye ndidagadura ndakora iyo ushatse ariko nubahiriza amategeko y'igihugu. Ibyo ntibibaho, abantu bahinda imishyitsi, abari mu byaro bo baragowe. Nk'ibi rero byerekeranye n'uburenganzira bwa muntu bijyanye byinshi n'ubucamanza. Ubucamanza bwo mu Rwanda murabuzi kurusha, abenshi babunyuzemo ku buryo bumeze nka magendo, bacirwa imanza n'abantu batazi igihugu ngo b'abanyamurenge batumva n'ikinyarwanda neza, baciye imanza uwo bashakaga wese baramukizaga cyangwa se bakamufungisha. Benshi barafunzwe kandi bazira ubusa, barafunzwe kubera ko imanza zacibwaga n'abatsinze. Iteka niko bigenda, si abanyamahanga bazishaka. Nta butabera bwabayeho, nta burenganzira iki gihe bwabayeho. Hamwe n'abahoze bahisha abantu bamwe baba bari mu mashyaka cyangwa se bahisha Abatutsi, barafunzwe kandi bafungirwa ubusa kubera ko ari abantu bita ngo ni ibihutu cyangwa se ni ibipinga cyangwa se ni ibindi. Kuko iyo biherereye ibyo batuka Abahutu byo biratangaje, abo bantu bigize indobanure mu gihugu cyacu. Nkaba rero ngira ngo byaba ibya demokarasi ntayiriho, biba by'uburenganzira bwa muntu ntabiriho. Ikiriho gusa ni ugushaka kwerekana ko abantu batsinze bafite imbaraga bazategeka mbese kugeza iherezo. Ibi rero ntabwo bizashoboka kuko hari izindi nzira zigomba kunyuramo kugira ngo ubutegetsi buriho burebe ukuntu bwashyiraho imitegekere yabwo mishya no kugira ngo bushimishe abanyarwanda bose. Niba bitabaye ntabwo bazanisha abanyarwanda bose, abanyarwanda bazashyira hamwe kandi ubutegetsi bazavanaho. Nkaba rero ngira ngo mvuge ko ibi byo kurengera ikiremwamuntu hari ibyabaye mu minsi yashize, ubutegetsi bugahohotera abantu. Uwo ushaka kuvuga cyane ni uwitwa Twagirimana, wari umuntu wungirije perezida wa FDI Inkingi niko bayita cyangwa se niko baryita. Ubu ngubu madamu Ingabire akaba yarafunguwe, ariko yafunguwe azi ko azayigirana ibiganiro cyangwa se bakayobora ishyaka hamwe n'uwo muntu. Umuntu yarabuze, uyu muntu rero Boniface Twagirimana ubutegetsi buriho bugomba gusobanura aho yagize. Niba yarapfuye nibabivuge ababyeyi be bajye mu kiriyo, niba afunze niberekane aho ari bamusure. Bitaba ari ibyo umuntu tuzafata ko yapfuye turitira aho ngaho nyine mu rujijo, kandi si wenyine waba wishe kuri ubwo buryo. Ikindi nyirangubiye kuri ngiri y'uburenganzira bwa muntu ni uko twashimishijwe ko nk'uko abantu bafashwe bagafungirwa akamama ntangiriye kuri Ingabire. Ingabire yarafunzwe kubera ko yavuze ko Abahutu nabo bishwe ko bagomba kujya bibukwa. Nta kindi ngira ngo yavuze, ntabwo bafungirwe ko waje kwandikisha ishyaka. Ibyo kwiyamamaza byo yari bitaranagiramo, yarabifungiwe imyaka 8 arayirangije. Bamuhaye agasopo ko atazongera kuvuga ko navuga ko azasubira muri prison. Ibyo rero ngo ni uburenganzira bwa muntu babonye bwo gucecekesha umuntu no kumubwira ko bazamusubiza muri prison. Ikindi ni uko bafunguye Kizito Mihigo. Kizito Mihigo ni umuntu w'umusore, ni umuhanzi, aririmba ibintu byo kunyuza abanyarwanda ukuntu babana ari abanyarwanda bakabana mu mahoro kandi bakagira ubumwe. Nta kindi rero yazize ko abantu bose iyo bapfuye ari kimwe, kandi ko urupfu ari inzira nziza ishobora kutugeza ku Uwiteka. Nta kindi yazize nicyo. Ntabwo rero umuntu azazira ko akunda ibyiza n'abandi asangiye n'abandi.
undi rero njye nkunze kuvuga cyane n'umushahidi bakatiye imyaka yo gufungwa muherera muhere sindi icyaha yaba yakoze yagize ibyago bikomeye cyane kubera ko yahagarariye FPR ageze mu Rwanda bakajya bamureba muri humye kubera ko n'ibyo yahagarariye byose atari impunzi nuko nta n'ubwo bitayeho ko iwabo babatsembatsembye yabaga muri komine Sake bityo yavuye muri komine Sake yagiye kureba amatungo asanga n'abahutu barimo baricwa na FPR ageze ngo arabivuga bari bamwishe nibwo yahungaga mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubu yaje gushyiraho ishyaka icyo azize ngo ni uko yashyizeho ishyaka icyo azize ngo ni uko yashatse kwinjira mu Rwanda n'iz'i Burundi baramusumira bamushyira muri prizo none imyaka agiye kuzamaramo ni imyaka itabaze nkaba rimwe nibwira ko uwo muntu yari akwiye gufungurwa kubera ko yagize ibyago undi navuga ni uwitwa Dr. Theoneste Niyitegeka umuntu ni dogiteri w'ahahoze ari Gitarama yinagiye niwe mu gihe cyo kwiyamamaza ni umuntu w'umutima mwiza ni umuntu udashobora wa mugani yo kwica isazari ariko uwo mugabo arafunze nta kintu kibi yakoze uzi ko yariyamamaje ni kimwe n'ibya Diane ubu ngubu uwo muntu rero twumvise ko mu minsi ishize bamumennye imbavu arafunze njyewe sinamenye yaba ngo ari muri za perefegitura z'uburengerazuba ariko nkaba nibwira ko yaba umushahidi yaba Theoneste yaba n'undi ufungiwe amayeri cyangwa se inzangano zitazi yari akwiye gufungurwa ntabwo rero kuba mu gihugu nk'icyo ngicyo ari umuntu ushimishije tukaba ariko dushimishijwe cyane cyane yuko abafungiwe ubusa kandi bavugishije ukuri ntari narigeze numva arajije imyaka 20 nk'ukuri nk'uko ni madame Rwigara n'umwana we Diane Rwigara madame Rwigara ntabwo nshaka gusubira mu magambo yavuze amagambo akarishye cyane avuga ko bamuciye umugabo ari uko nanone abonye abantu bagizi ba nabi kuba bakwitwa ndetse interahamwe zo mu rundi rwego umwana we yavuze ko we yashatse ko yakwiyamamaza nk'umunyarwanda yumva ko hari icyo yamariye igihugu cye ibyo nawe yarabizi arabifungirwa ariko twashimijwe n'uko abo maze kuvuga bose bafunguwe kuri perezida Kagame rero we yumva ko ngo bafunguwe gusa gutyo ahubwo ukabaza igituma abandi badafungurwa gutyo aba ngaba bafunguwe kubera ko bazwi cyane n'abanyamerika bazi Kagame bakazi baramukozeho cya kintu yitwa ngo puresha hano puresha hano ariko yarahabaye nyine ni uko nguko ikorwa kandi bidakorwa abo bantu baba bakirimo nkaba rero ngira ngo kuri ibi ngibi bya demokarasi n'ibyo tuvuga ngo uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'ibindi nk'ibyo ntibyubahirizwa mu gihugu cyacu ntibyubahirijwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani tukaba twizera ko abari ku butegetsi bazikubita agashyi noneho biri kubahirizwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda nibwo tubyizera ibindi bintu byabaye muri mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ni ibishimishije ku bategetsi kuko bakoze iyo bwabaga ariko nabyo hari impamvu perezida Kagame ntabwo yatorewe kuba perezida wa wiwa cyangwa se wa Union Africaine niko basigaye bayita yabibaye gusa kuko igihe cye cyari kigeze kimwe n'abandi kuko bagenda basimburanwa kuri uwo mwanya ariko byamuhesheje icyubahiro no kumenyekana mu bindi bihugu by'amahanga n'inama yiyo atumirwamo nyinshi mwese mwarabonye icyo baragishima n'abamukunda baragishima ikindi cyabaye ni ikirikiranye na politiki y'abafaransa abafaransa yarabatutse abagira imbwa arabasenyera arabirukana ndetse arafunga na ambasade avuga ko aribo bazanye jenoside mu by'ukuri ababishyira ibyo ni ibintu tuzi kuko abazanye jenoside n'abayiteguye kandi Kagame ari mu bayiteguye ibyo ngibyo ntabwo twakwirirwa tubitindaho ariko abafaransa bageze aho ngaho kubera ko bashaka kujya muri kongo ibyo makongo yita ngo robase di kongo ngo nabo bashaka kujyayo basanze ari inzira nziza bajya muri robase di kongo ari ukunyura mu rwanda kuko mu rwanda igihugu baragitobatobye cya kongo kugeza n'igihe bashyiriraho umuminisitiri niba atari umushefu teta majoro w'ingabo za kongo ibi byose murabizi ntabwo twakwirirwa tubisubiramo na n'ubu rero abihishe mu ngabo za kongo ni benshi cyane
cyane mu karere ka za Kivu na Katanga n'izindi. Zimwe bashaka kuzafata bakazomora kuri Congo bakabikora nk'uko Museveni n'Inkotanyi bafashije abasudani bo muri Sud, none ubu bakaba bariyomoye kuri Sudani. Ibi niyo bashaka gukora, ariko sinzi ko bazabigeraho. Bityo rero tukaba dusanga mu by'ukuri iyi politiki y'Abafaransa niyo yatumye mushiki wabo w'Umunyamerika kazi ukomoka mu Rwanda, akaba yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, akaba kuko avuga igifaransa kinoze n'icyongereza kinoze, ibyo biro mu byo bamutoreye ahari, ariko azaba umunyamabanga mukuru w'umuryango witwa Organisation Internationale Française. Ubu nkaba nibwira ko kumutora mu by'ukuri byashyize igorora Perezida Kagame, kuko nabonye yaratangiye no kumenya kuvuga igifaransa yageze muri iyo za Cote d'Ivoire, ariko bikaba bihishe ibintu byinshi, bihishe ibintu byinshi, kuko sibo bagombaga gushyirwa muri uriya mwanya kubera ibintu bakoreye Abafaransa, basenye za centre culturelle, basenye ibintu byose, za ambasade barafunga n'ibindi, ibyo nari maze no kubivuga. Ikindi icyo babikoreye ni uko bazi neza ko Kagame ari we muntu ushobora gukorera abo twita imperialiste muri kariya karere, akaba yabageza kuri byinshi nk'uko Kongo yayijagajaze, akaba yizi munsi no hejuru. Ikindi rero cyakozwe ni uko y'ububanyi n'amahanga umuntu yavuga hari ibintu bya oyuwa, habaye ibyo ngibyo bya madamu mushiki wabo. Ikindi cyabaye noneho cyarumariza ni icyerekeranye n'uko abacamanza mu Bufaransa bateranye bati kabone niyo Kagame yaba yari ijambo ya Imana, ariko kuko ibimenyetso birahari nk'uko bashaka kubeshyabeshya mu buryo bwa politiki, ngo ntabwo ibimenyetso bihagije kugira ngo babe bashyira Kagame nabo bafatanyije imbere y'urukiko. Ibyo rero ni ukumushyira na none igorora, asa n'uwatsinze mu by'ukuri, ariko ntabwo birangirira aho ngaho. Nkaba nibwira ko imiryango y'abapfujije, kuko leta ntishobora kuburana ibyaha bya Imana birumvikana, kuko nibo bamwishe, ntabwo baraba bamwishe nibo bamuburanira, ariko imiryango yabo ni uko niyo bwabaga bagashakisha inzira zose zishoboka, wenda bagafatanya n'u Burundi, ariko bakamenya icyishe Perezida Habyarimana, bakamenyana n'icyishe Perezida bari kumwe mu Burundi Ntaryamira. Rero si icyishe kumenya uwamwishe, bitera agahinda kubona umuntu yica miliyoni muri Congo, akica ibihumbi umunani ikiriho, akica abantu ibihumbi mirongo cyangwa niba atari magana mu gihugu hagati aho intambara imaze kurangirira, agakomeza yica kugeza n'ubu ngubu, akaba yaramaze abantu bamwe yakoranaga nabo, ariko iteka bavuga bati ikintu niwe wagikoze, abantu bose bakareka reka reka ngo yubatse Kigali, yubatse Kigali nta munyarwanda atinya, nibura avuge ati uyu nguyu aba yarangiriye neza, ahubwo icyo akora ni ugutinya ingagi. Ibi rero nkaba nibwira ko abanyarwanda mugomba kubihagurukira ku itime mivuga, ni nk'uko mugomba kwicengeza mu bwonko bwanyu no mu mubiri wose ko u Rwanda ari urwanyu. U Rwanda ntabwo ari urwa Kagame, u Rwanda ntabwo ari urw'abashyigikiye Kagame, u Rwanda ni urwanyu. Nimwe rero mwenyine mufite uburenganzira bwo kuba mwagifite mukuru. Nkaba ngira ngo yemeze kandi ibyo mvuga n'ibyo mwumvise. Umunyarwanda yarahagurutse ati kera twabanaga nk'abanyarwanda, abahutu bakaza iwacu tugasangira, natwe tukajya iwabo tugasangira. Aboneraho ati icyakora uko byagenze mwishe Perezida w'u Rwanda, yavuze u Rwanda, yavuze Perezida wabo no kuvuga Perezida w'umuhutu mu magambo make, ati nabo batwahukamo nk'abatutsi twebwe baratwica, ariko ubu nubwo batwishe bwose namwe mwaratwishe, ababwira barazwi namwe mwaratwishe, kugira ngo mubone imibare mutanga mwereka amahanga ko abantu baturimbuye. Ikindi yongereyeho ejobundi ni uko yavuze ati kuba ndiho ni uko nakijijwe n'umuhutu.
umuntu rero mvuga yitwa Sankara, irindi zina rye simbizi ariko ryo namenye cyane ni rya Sankara. Uyu muntu rero ni umusore akaba afite ibitekerezo byo kugira ngo abanishe abantu, yasanze atabivuga mu masengesho gusa cyangwa se ngo apfukamire abamuvanye mu gihugu, dore ko ubu ngubu ari impunzi, yiyemeje gufata intwaro. Nkaba nyine nasaba Perezida Kagame ko atatuma abantu bafata intwaro, ahubwo yakwibwiriza. Kwiburira si ukundi, ni uko yatanga imihoho mu bari mu Burundi, akegura akareba abandi bantu yashyiraho bagaturwa. Twebwe ntabwo ari ubutegetsi turwanira, turarwanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Ariko ibyo kwihambira ku butegetsi umuntu akaza ngo njye nzavaho kuri 30, mwaka w'ibihumbi 2034, igihugu atari isambu yahawe nk'umurage n'iwabo, biteye agahinda. Twatanze ibitambo bihagije kugira ngo demokarasi ize mu Rwanda. Niba rero idatanzwe kuri ubwo buryo twayifujeho, tugasinya n'amasezerano yarusha, mwaradushutse ngo tuzafatanya, mugomba kwibyiza ariko mwakwica abaperezida, ubutegetsi mukamufata, noneho tukaba tuvugira mu mahanga twaravuganiye mwebwe. Igihe kirageze ko abantu bahaguruka bagashyigikira ibitekerezo by'uwo Sankara n'abandi bari kumwe nabo, maze abantu navuze haruguru bafite imyaka 25 kugeza kuri 36 cyangwa 40 bakayobora igihugu. Nawe n'ibindi turimo n'ibintu bimeze nk'umukino, abantu n'imiryango bakibwira ko igihugu bagifashe bagigize icyabo, ko abahutu nta jambo bazagira muri icyo gihugu, ko abatutsi bari mu Rwanda bafatanyije n'abahutu, abo bantu ntabwo ibintu bishobora gukomeza kubyemera, bigomba guhinduka. Byabaye bikunze ibitambo twarabitanze, niba ari ngombwa ko dutanga ibindi tuzabitanga, ariko ibintu bigomba guhinduka. Nyamara ngira ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, aho muri hose mu Rwanda cyangwa mu mahanga, mwumve ikintu kimwe: mugomba kumenya amateka yanyu, mugomba kumenya ko ntacyo muzageraho iyo muzakora politiki y'ubuhoro. Iyo ndi umuhutu ndi nyamwinshi, iyo ndi umututsi ndi indobanure y'umututsi, ndetse twarategetse kera abahutu twarabanesheje, twanesheje ba mashira, dukoresheje amayeri yose, n'ubu tugakomeza. Ibintu n'ubiri kibyararanye, abantu barize mukoresha ko mwize, demokarasi irazwi mukoresha ko demokarasi izwi. Ibyo muhungira mu bihugu by'Uburaya, ariko ibyo muhungira mu bihugu bifite amashyamba nka bya Nigeria, Guinea, nawe nyine bivuga ngo turahunga tuza mu bazungu, kandi dushaka demokarasi yazanywe n'abazungu, tukaza kuvumbura ibintu inaha ngaha, ntabwo bishoboka. Ni ukubirwanira mpaka bazasigara bazabibemo neza, ariko ntabwo twakomeza kubinyaruzwa muhito n'abantu b'ababeshyi b'abicanyi b'abagizi ba nabi baduhamagarira abazungu kugira ngo batwicire akarere k'igihugu cyacu. Ndagira rero ndangiriza ahangaha, ikintu mushobora gukora nabagiraho inama ni uko mwatumiza inama vuba na bwangu y'Abanyarwanda, mugatirika intango mukamwira hamwe, abo tubabarira tukabababarira, abo duhana tukaba twabahana, ariko njyewe numva gusa no kubabarirwa. Na perezida wishe miliyoni z'abantu bazababarirwa, ariko atanga amahoro. Ntabwo rero twakomeza muri ibyo bintu by'ubwicanyi ngo abahutu batagira 59, inyenzi ziraza 33, ibintu bihumbi biradogera, abantu baritwa 23, ibintu biradogera, ibintu birongera 91, 94, igihugu Inkotanyi zagifata. Udukomeze muri ngo rufungwe guhora dufite agahinda ko nta gihugu dufite. Abatutsi bahunge, nibagaruka mu Rwanda abahutu bahunge, niba abahutu bahunganye n'abatutsi, n'ubu iyo mitwaza bigeze hehe? Tuzataha he? Igihugu ni cyane, kuki se tutakibamo? Nuko hari impamvu, nuko ubutegetsi buhari ari ubutegetsi bubi. Uyu mwaka rero wa 2019 ugomba kuba umwaka wo gufata ibyemezo, leta ubwayo izafata ibyemezo kugira ngo aba bana bakomeje kubabazwa n'uko batari mu gihugu cyabo bagafata intwaro, bakaba bayemeje gufata intwaro. Sinzi inzira mbona izarangiza iki kibazo. Ikibazo kizarangira
ariko bacumazemo imyaka 25 bamaze kuri iyo ngoma bicishije bugufi bakavuga bati ntidushaka ko amaraso yongera kumeneka mu Rwanda bitewe n'intambara y'ubuyobozi bw'igihugu cyacu bazaba bahabaye abagabo niyo batabikoze ntibitegure sinumva ko ingabo za Kagame niwe z'abarina benshi zizatsinda abantu 1,000,000,000,000 bashyize hamwe noneho reka mbikiraho muzagire umwaka mushya muhire muzagire ibitekerezo byo gushyira hamwe no gukoresha uburyo bwose bushoboka tukagera kuri demokarasi mu gihugu cyacu cyiza cy'u Rwanda murakoze imana ibarinde murakarama